imibare y'Imana n'iyacu biratandukanye. Imana ikurema izi ntege nke zawe, izi ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye. Rimwe na rimwe izakubwira kwiruka kandi uryamye mu buriri. Wibaza ukuntu umuntu yiruka aryamye bigucanga. Ni ukuvuga ngo igikuru ni ukwemerera Imana, ubundi imibare yayo n'imikorere yayo biratangaje. Ndatura amagambo y'ubuhanuzi ku buzima bwawe kugira ngo ikintu cyose wabonaga nk'ikitagenda uyu munsi gitangire kugenda mu izina rya Yesu. Icyo wabonaga kidahari uyu munsi kihabe mu izina rya Yesu. Shuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV, nongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Shalom. Nongeye gushimira Imana kubw'uyu mwanya ko nongeye kuba ngiye kuganira namwe ijambo ry'Imana. Ubuntu ngiriwe n'Imana. Amazina yanjye ni Pastor Mutesi Marie Aime. Umubyeyi mfite abana babiri ndubatse. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Hanyuma rero reka dusenge kugira ngo dukomeze yanyigisho yacu ivuga umuhamagaro no guhamagara. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye muri uyu mwanya icyubahiro n'icyawe. Imbabazi zawe zimwe zituma tudashiraho zikomeze kuba muri twebwe. Ubwami bwawe bukomeze kubakika muri twebwe Mwami. Turasabye kugira ngo weze ubugingo bwacu tubabarire bya n'ibicumuro. Maraso ya Yesu yongere kutweza bundi bushya. Mwami wongere Mwami kutureba n'amaso y'imbabazi. Andi ijambo ryawe ntidusiga ukore dusanze. Iyi ntumwa udutumye witwa ijambo ryawe unyemerere igire ahidukura n'ahitugeza. Duteshaje agaciro imbaraga zose z'abadayimoni mu izina rya Yesu. Icyubahiro cyawe gikomeze kubana natwe mu izina rya Yesu. Amen. Nshuti bakunze ijambo ry'Imana, ndabasuhuje. Amahoro y'Imana abane namwe. Hanyuma rero iyi ni ya mwanya w'ijambo ry'Imana. Turacyari kuri ya nyigisho umuhamagaro no guhamagarwa. Bene data, ubushize mu nyigisho yindi irangiye y'umuhamagaro twavuze ku guhamagarwa. Umuhamagaro ni iki? Mu rwandiko umuntu avukana rumubwira akazi agomba gukora, atagomba guhakana, agomba kwemerera. Guhamagarwa rero ni urwandiko rwuhesha akazi utasabye, rukubwira ko watsinze ikizamini utakoze, rukubwira ko ugomba kwinjira mu kazi ako kanya utajijinganya, nta kuvuga ngo ejo cyangwa ejo bundi. Hanyuma rero twavuze yuko turi abantu Imana yaremye turemeye imirimo. Twavuze ko Imana iduhamagara mu buryo bubiri. Ubwa mbere iduhamagara ku bwa Yesu Kristo, ikaduhamagaza agakiza, tukakira Yesu nk'umwami n'umukiza tukaba abana. Iyo tumaze kuba abana rero turarerwa Imana ikadushyiriraho, ikatubwira icyo yadushyiriye, tugatangira akazi. Twitwa abakozi b'Imana kubw'umuhamagaro, tukitwa abana b'Imana kubw'agakiza. Rero agakiza n'umuhamagaro ni ibintu bibiri biduhindurira izina. Kimwe kitwita abana, ikindi kikatwita abakozi. Ariko turi abakozi bakora kwa se, kwa papa. Niyo mpamvu twebwe dukorana nayo. Ni ukuvuga ngo rero gukizwa ni ubuntu, ariko aka gakiza turimo, imirimo dukora ni imirimo izaduhesha ingororano. Tuzagororerwa kubw'imirimo. Ijambo ry'Imana rirabitubwira cyane, tujya tubisoma aho dusanga ijambo rivuga ngo icyo gihe Yesu azakebuka abari iburyo bwe ababwire ngo nimuze abo Data yahaye umugisha, murage ubwami bwabatunganirijwe uhereye ku kuremwa ku isi. Kubera ko nari nshonje, murangabura, nambaye ubusa, muranyambika, ndwaye, ndi mu bitaro, muransura, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ijambo rikongera katubwira ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano ibyahishuwe kugira ngo ngorore umuntu ibikwiriye ibyo yakoze. Ahirwa abapfuye bapfira mu mwami, umwuka atiye baruhuka imiruho n'imihate kuko imirimo yabo igiye ibaherekeje. Urumva rero ko gukora ari ngombwa cyane, kubera ko ibyo dukora nibyo bizaduherekeza kandi ni nabyo bizatuma duhabwa ingororano. Hanyuma rero uyu munsi turavuga igihe Imana iguhamagariye ikintu ukisuzugura bitewe n'aho uhagaze, cyangwa tunavuge igihe bashobora kugusuzugurira ikintu bitewe n'uko bakubona. Ya ndagira ngo duhine wenda ntituzigire nk'igisha eshatu, tuzigire ebyiri ariko ziri samari ukuntu. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cyo kuva. Ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cyo kuva igice cya kane, kuva kane kuva ku murongo wa gatandatu.
kandi Uwiteka aramubwira ati ishyira ikiganza mu gituza. Reka duhere ku murongo wa mbere, nibwo bifasha. Imana yigisha Mose gukora ibitangaza ihindura inkone inzoka. Mose arayisubiza ati, ariko ntibazanyemera, ntibazanyumvira, kuko bazambwira bati Uwiteka ntiyakubonekeye. Uwiteka aramusubiza ati, icyo ufite mu ntoki ni iki? Aramusubiza ati, ni inkone. Aramubwira ati, ijugunye hasi. Arayijugunya hasi, ihinduka inzoka. Mose arayihunga. Uwiteka aramubwira ati, rambura ukuboko uyifate umurizo. Arambura ukuboko arayifata irongera ibinkoni mu ntoki ze. Uwiteka ati, ni ukugira ngo bemere yuko Uwiteka Imana ya basekuruza, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo yakubonekeye. Kandi Uwiteka aramubwira ati, ishyira ikiganza mu gituza. Yishyira ikiganza mu gituza, agikuyemo kiza cyuzuyeho ibibembe kera nka shelegi. Aramubwira ati, kisubize mu gituza. Akisubiza mu gituza, agikuyemo kiza gihwanye n'undi mubiri wose. Uwiteka ati, kandi nibatakwemera bemezwe n'ikimenyetso cya mbere, nibatakwemera ngo bemezwe n'ikimenyetso cya mbere, bazemezwa n'icya kabiri. Kandi nibaramuka batemejwe n'ibyo bimenyetso byombi, ntibumvire amagambo yawe. Uzavome amazi yo mu ruzi uyasuke imusozi. Ayo mazi uvomye mu ruzi azahindukira amaraso imusozi. Mose abwira Uwiteka ati, mwami, na mbere sindi intyoza mu magambo, n'ubu nubwo uvuganye nanjye umugaragu wawe, kuko ntabasha kuvuga vuba kandi ururimi rwanjye rugatinda. Uwiteka aramubwira ati, ninde waremye akanwa k'umuntu, cyangwa ninde uhumura, cyangwa ninde uhumisha? Sijye Uwiteka ubikora. Nuko rero genda, nanjye nzajya mbana n'akanwa kawe nkwigisha ibyo uvuga. Aramusubiza ati, mwami, ndakwinginze tuma uwo ushaka gutuma. Mose yikongereza uburakari bw'Uwiteka, aramusubiza ati, Aroni mwene so umurewe ntahari, nzi yuko ari intyoza kandi aje kugusanganira. Nakubona azishimira mu mutima we, nawe uzajya uhora umubwira ashyire amagambo mu kanwa ke, nanjye nzajya mbana n'akanwa kawe nake mbigishe ibyo mukora. Amen. Iki ni igihe Imana iguhamagaye, ariko wakwireba ukavuga uti hoya. Mu magambo twasomye cyangwa se wenda tuvuzeho cyangwa twasomye mu cyigisho cya mbere cy'umuhamagaro, Imana imaze guhamagara Yeremiya, yahise yireberera mu myaka afite, aravuga ati, ndi umwana. Oya, hari igihe Imana ihamagara umuntu agahita yireberera muri leve. Amashuri mfite, ubutunzi mfite, oya, ntago iba ari ibyanjye. Ndakwibutsa yuko iyo ari Imana yaguhamagaye. Imana ntifite isoni zo kuguhamagara utarize ngo igutume mu bize. Imana ntifite isoni zo kuguhamagara uri umukene ngo igutume mu bakire. Ntabwo Imana ifite isoni zo guhamagara injiji. Ihamagara injiji, ariko ntikoresha, ntikorana n'injiji. Iki cyo mu cyumba, kuko igihe cyose nimusoma haranditse ngo ndi kumwe nawe nzakwigisha, nzabana nawe. Ni ukuvuga ngo Imana iraduhamagara ikadushyira mu rugendo rwo guhinduka, rwo kutwigisha uko akazi gakorwa. Ni ukuvuga ngo rero Imana ntizakwigisha gukora ibintu itaguhamagariye. Uzabyigisha, ubishyiremo ishyaka ry'umubiri kuko ubikunda, kubera ko n'abantu tugukomera amashyi ngo urabizi. Ariko naba atari Imana ibigushakamo, bizarangira bya bintu bikunaniye. Rero mwibuke ko Yeremiya igihe yari amaze kuvuga ngo ndi umwana, nyaboneka ndi umwana sinzi kuvuga, Imana yamwemereye umusada umwe, iramubwira ngo ukuboko kwanjye kuri kumwe nawe kugira ngo nkurokore. Kuko gutuma umuntu kubika, ukamutuma gusenya, ukamutuma kurimbura, ni ukuvuga ngo atabaye maso, ibyo asenya yasenyukana nabyo, yarimburukana nabyo, bisaba ubundi buhanga n'ubwenge bw'Imana. Imana yamuhaye umusada witwa ukuboko kwayo, iramubwira ngo ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore. Bivuga ngo hari ibintu byinshi bigomba kuturwanyiriza muri uyu muhamagaro, bigashaka kutwiciramo no kuturangirizamo, ariko ukuboko
kw'Imana kuri kumwe n'umuntu Imana yahamagaye kugira ngo imurokore ibyago n'amakuba, imurokore akagambane, imurokore amagambo, imurokore ibifungo, imurokore imurokore icyo waba ukora cyose mu muhamagaro w'Imana, ukuboko kw'Imana kuri kumwe n'Imana kugira ngo ikurokore. Yeremiya rero yarabihakanye ashingiye ku myaka. Rero tugeze kuri Mose. Bene data, mbibutse ko ibintu byinshi Imana idukorera itubikama amadeni kandi muzabibona. Imana ibintu byose igenda idukorera ubona bimeze nk'ideni, ukabona bimeze nk'ideni, ukabona bimeze nk'ideni, bikajyana n'ubuhamya uzaha abantu, bikajyana n'ibyo uzabwira abantu. Imana yankoreye ibi, Imana byagenze gutya. Mwibuke Mose uko yavutse, mwibuke uko yarinzwe, mwibuke ukuntu yakuriye kwa Farawo, murebe ukuntu yakiriye abandi bapfiriye. Imana iramurinda. Igihe kiragera rero Imana nayo ishaka kumubyaza umusaruro, iramushaka ngo imutume kuri Farawo arekuye iki Abisirayeli. Nta wundi Imana yagombaga gukoresha ni Mose. Wibutse yuko nubona Imana iri kukurinda cyane, uri kuriraho abandi basonzeye, ukaryamaho abandi bataryama, ukarengaho batarenga, ukagira igikundiro abandi batagifitiye, ugakomereraho abandi boroye, ukungukira abandi bari guhombera. Wibutse yuko haba hari imideni ry'Imana ry'ikintu Imana igomba gukorana nawe. Imana ishobora kuguha ibintu ukunguka, ariko hari imfubyi eshanu hariya ugomba kurihira amashuri. Imana ishobora kugufasha ugahinduka umuntu ukomeye, ariko hari abapfakazi, hari abakene 50 bagomba kuzarya kubera wowe. Nabwiye ko Imana igihe cyose irindira umuntu mu byo izamukoresha. Rimwe na rimwe rero nubona uburinzi bw'Imana, ukabona imbabazi z'Imana, ukabona Imana irakwihanganira kubabarira, ni ukugira ngo nawe uzababarira abandi. Nubona Imana ikugira imbabazi, ukiga amashuri, ukiga, ukigura imfubyi, ukabona urize, ni ukugira ngo nawe igihe kimwe uzaha agaciro imfubyi. Nubona Imana igufashe ikagufata. Reba ukuntu Mose yabayeho akarerwa ibwami, akarya ibyaho nta se nta nyina, nyina nawe yarakoraga agahembwa, akamurira agahembwa. Nuko hari amadeni Imana yarimo imubikamo, imubwira ngo igitondo kimwe nzagukoresha nk'umuntu nzatuma kwa Farawo. Rero ntabwo uzi impamvu Imana iri kukurindira abandi bari gupfira, ntabwo uzi impamvu wambaye neza abandi bambaye nabi, ntabwo uzi impamvu ukomerwa amashyi abandi bavugirizwa induru, nta nubwo uzi impamvu ukunzwe kandi abandi barabuze igikundiro, nta nubwo uzi impamvu uri gucuruza ukunguka abandi bari guhomba, mwarashoye nk'uko bashora mugakora nk'uko bakora, ntabwo uzi impamvu ibintu uri kubona udakoresheje izindi mbaraga zirenze abandi bakoresheje, nuko ari amadeni y'Imana. Imana irashaka kubiha agaciro, ukavuga ngo ku biryo yampaye ndagaburira abashonje, ku myambaro ndahabambaye ubusa, ku mafaranga mfite ndafasha abatayafite. Ibi bintu Imana igenda igukorera, ukwiriye kumenya ko birimo amadeni. Mose rero igihe kiragira ngo Imana imukenere, Imana ngo itangira kumwigisha. Bene data, Imana ihamagara injije ariko ntikoresha injije, bivuga ngo Imana iguhamagaye itangira no kukwigisha. Rero Imana irashaka kukwigisha uko akazi gakorwa, Imana irashaka kukwigisha uko babana n'abantu, kuko uri umuntu w'abantu yaguhamagariye abantu. Ariko nutemerera umuhamagaro, aya masomo y'Imana ntayo uziga, kandi uzabaho uzerera nka roho mbi, ntuzabona n'ubuhungiro kubera yuko udashaka kwakira umuhamagaro ngo wemerere umuhamagaro w'Imana. Mose rero Imana itangira kumubwira, itangira kumuhamagara, imubwira uko bazakorana, itangira kumwigisha ngo gukora ibitangaza. Arabikora, arabikora, arabikora. Imana itigaho kiri gituza, ishyira ikiganza mu gituza, ashyiramo. Ibyo birarangira. Iramubwira itumva rero, ibi bintu nibatabyemera, bemezwa n'ikimenyetso cya mbere, genda humura bazemezwa n'icya kabiri. Mose ngabire aterekareka. Shingiye ku ntenge mfite yo kudidimanga, ubumuga mfite bwo kutavuga neza, nkayishingiraho njye ntago ndajyayo. Farawo se nzagenda simvuga, nose ntuzi ko nzavuga, nose nzavuga mvuga ngo yantumye ngo rererere kukura ubwoko bwa yoyoyoyo. Ati ibyo bintu ntabwo byo kujyana kwa Farawo, warandemye unshyiraho y'intenge, urabizi ni wowe utanga kuvuga, reba ibintu wankoreye, none ngo ntumye kujya kuvuga, ndavugirayo. Imibare y'Imana n'iyacu biratandukanye. Imana ikurema izi intege nke zawe, izi ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye. Rimwe na rimwe izakubwira kwiruka kandi uryamye mu buriri, wibaze ukuntu umuntu yiruka aryamye bigucanga. Ni ukuvuga ngo igikuru ni ukwemerera Imana, ubundi imibare yayo n'imikorere yayo biratangaje. Ndebera ifasha umuntu udidimanga,
utavuga imutumye guhangana n'abantu ngo avuge kandi abavuga barahari rero ibi ntibigutangaza kuba Imana yaguhamagara ikakugira umuntu ukavuga ngo ibisi byanjye nibyabari kuba Imana yarakugi ishaka kukugira wowe nubwiye we ko runaka hari hari ibintu Imana ishaka kuguha twebwe itaduhaye hari ibyo yampaye itaguhaye nibyo izaguha itampaye bivuga ngo nitubihuza bizabyara umusaruro rero Mose ahita ashingira ku kudidimanga aravuga ati "Je sinjye uyu muhamagara Imana igihe uduhamagara ugahita uvuga turangira mu bazungu gukora iki ko ntazi icyongereza ugahita uvuga ati "Sariya urangira gukora iki gihewe ko ntazi igifaransa ugahita ubwira Imana uti "Je rero ntabwo bizemera ntabwo nahagarara hari ahantu ruriya rusengero nubwo abantu bameze gutya na gutya umva nkubwire Imana ntifite isoni zo gufata umunyantege nke ngimutume mu banyembaraga Imana ntifite isoni zo gufata uciye bugufi ngimutume mu bazamutse mu bazamuwe ntabwo Imana ifite isoni zo kugutuma mu basemurirwa ikinyarwanda wowe ari cyuzi cyonyine emerera Imana ibindi sakazi kawe n'akazi k'Imana Imana irashaka kukwigisha uko akazi gakorwa Imana irashaka kukwigisha ibintu bijyanye n'umuhamagaro wawe yemerere wikwirebera mu ishusho yahuvuka nuko wavutse n'inenge wavukanye no mu mugu ufite oya irebere mu mbabazi z'Imana wirebere mu gushobora kw'Imana n'ubushobozi wigirira icyizere uvuge ngo hamwe n'Imana byose birashoboka ijambo rirava ngo nshobozwa byose ijambo byose harimo gucuruza harimo kubaka harimo gushumba harimo kuririmba harimo ibintu byose ngo na Kristo mpimbaraga uvuge ngo ndagiye ndemereye Imana ariko byose si jyewe n'ubundi ni Kristo uzashoboza Mose rero avuga ati shingiye ku mugambi mfite ntabwo najyayo urabizi n'ubundi sindini ntyoza uri muramamagarira ibintu by'umuntu w'intyoza kandi njye urabizi sindini ntyoza nahangarane navuga nte ijambo rero ngo Mose yikongereza uburakari bw'Uwiteka ni ukuvuga ngo aha hantu ni ukuba udashaka kumenya ubushobozi bw'iguhamagaye Imana yahise ibabara cyane avuga ati uyu muntu no kunkorera ntabwo azi ubushobozi bw'umutumo wari we Imana itimaza ngo niko Mose ninde waremye akano ni gute ngo tumukanga ngo uradidimanga kandi uzikari ngiye waremye akano Mose ninde waremye uburage ninde ubasha kubukiza atari ngiye Uwiteka wenyemerera mwene data uri mu nyumva nyemerera wemerera Imana mukorane muhagararane ni ukuri Imana niyo yaremye aba bantu tinya ngo bazagutuka bazagira gute nta kibazo Imana niyo yabaremye izi buto izakanda bose bakagutega amatwi izi buti zakanda bakanakubaha ndakwinginze wishingira kuri kavukire wishingira ku bihagazemo wishingira ku izina witwa wishingira ku byago byakubayeho ntaga amateka y'uburyo twavutse n'ibyatubayeho akuraho iby'Imana itwemerera gukora murejo wacu hazaza ntaho bihuriye wihuza amateka yawe n'umuhamagaro wihuza amateka n'amahirwe wihuza ibyashize n'ibizaza ndakwinginze ahubwo huza ibizaza n'imbaraga z'Imana urebe ukuntu wavamo umuntu udasanzwe haleluya ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana iramubwira ngo niko Mose noneho nta kibazo uvuze kudidimanga dore Aroni mwene so ngiye kuguha igikoresho Aroni mwene so imikorere y'Imana iratangaje kuki Aroni atari we wahindutse ngo ahagarare mu kimbo cya Mose ahubwo akazi Imana ikavuga ngo ntazi kuvuga neza ese kuki Imana itafashe Mose ngo imuhe kuvuga neza Aroni abyihorere ntabwo wamenya imigambi y'Imana n'imikorere y'Imana muri ibi bintu dukora Imana iramubwira ngo dore Aroni mwene so singuriya aja gusanga nezerewe noneho nimujyane nzabana nawe kandi igihe cyose nzaguha ikintu uzajya ushyira mu kanwa kawe nake nzabafasha niba ufite ikibazo cy'akantu wowe nawe nzabafasha nshuti ukurikiye iyi nyigisho ndashaka gusengana nawe ikintu cyose ubona kikubereye imbogamizi mu muhamagaro w'Imana Imana ikiguye nk'igikoresho niba n'ahantu ukorera ari kure ukabona hagomba imodoka ni Imana yaziremye Imana yaramaje ngo ninde waremye akanwa ni Imana yaremye ubushobozi bukora imodoka ntabwo Imana yaremye imodoka ahubwo yaremye umuntu nawe akora imodoka ni Imana we yaremye abantu ibi byo bintu byose ukeneye ni ibintu biri mu bantu niba ahantu ugomba gukorera Imana bisaba ko ugomba kuba uhafite inzu ni ukuri byiza binyuze muri iri jambo ndaguhesha inzu mu izina rya Yesu niba ahantu urimo ujya
umuhamagaro wawe kujyana ubona ufite imbogamizi uvuga uti ni gute ndajya gukora ibi bintu nkiri singo ni gute ntagira umugabo ntagira umugore n'ukuri binyuze muri iri jambo wakira umugore wakira umugabo ariko wemerera Imana mukorana niba bisaba akazi ukakire wakira akazi ikintu cyose gikenewe nk'igikoresho cyo mu muhamagaro ndagira ngo cyakire mu izina rya Yesu Kristo Imana ibane nawe Imana igufashe uyu mwanya usenge wakira ikintu cyose uzi waburaga kugira ngo ukorere Imana ukorane n'Imana niba ari ukwiga uhereye aka kanya witegure kugiye kujya kwiga Imana igiye kuguha amashuri nk'igikoresho cyo mu muhamagaro birashoboka ko uhamagariwe gukiza isi birashoboka ko uhamagariwe gukiza umuryango gukiza igihugu gukiza itorero ukaba utabikora utarize Imana igiye kuguha amashuri nk'igikoresho cyo mu hamagara sinzi ikimana yakuzaniye ku isi gukora sinzi aho Imana yakuzaniye ku isi gutabara sinzi Imana yakuzaniye ku isi gufasha birashoboka ko ari n'umuryango wawe birashoboka ko ari umugore n'abana bawe ariko uyu munsi wemerera Imana iyaremye ibyo ngibyo ubona bidatunganye kuri wowe iremera kubitunganya ngo ariko mugende hari Aaron nk'igikoresho hari Aaron uzagufata ukuboko hari umuntu Imana igiye gushyira iruhande rwawe kugira ngo ibyo utazi kuvuga zajya bivuga hari umuntu Imana igiye gushyira ruhande rwawe kugira ngo amashuri udafite utize we yarayize azagufasha kubisobanura hari umuntu Imana ishyize iruhande rwawe muri uyu muhamagaro n'ukuri uyu muntu mwakire aje nka support y'Imana ariko kugira ngo wemere ukorane n'Imana hari uwizanye muri urwo rugo rwawe hari uwizanye mu kazi kawe hari uwishyize mu bana bawe hari uwishyize imbere ku rugamba ruri imbere yawe wakire ko hari umuntu Imana ihashyize mugiye gukorana mugiye kugendana kugeza igihe Imana izagukoresha ibyo yakuzaniye ku isi gukora mu izina rya Yesu ndatura amagambo y'ubuhanuzi ku buzima bwawe kugira ngo ikintu cyose wabonaga nk'ikitagenda uyu munsi gitangire kugenda mu izina rya Yesu icyo wabonaga kidahari uyu munsi kihabe mu izina rya Yesu icyo wabonaga kidashoboka uyereze isaha gishoboka mu izina rya Yesu icyo wabonaga kidakunda uhera aka kanya gikunde ikintu cyose cyabangamiye umuhamagaro wawe kuva iyi saha n'uyu munota amaboko y'Imana nagikubite rwose akirangiza kivana imbere yawe utambuka ukoreye mu muhamagaro wawe ikintu cyose cyabangamiye intebe yawe amaboko y'Imana atari magufiya nagikubita gikuri iruhande rwawe amaboko y'Imana kuzanira ikigomba kuba iruhande rwawe uhereye none uvuge ngo Mana ndakwemereye nkoresha icyo ushaka nkoresha icyo wampamagariye nakiriye imbaraga nakiriye kwigishwa nakiriye ubwenge nakiriye igikundiro nakiriye igitinyiro nakiriye kurwanirirwa n'Imana mu muhamagaro nakiriye kuganirizwa n'Imana nakiriye inkunga y'Imana nakiriye wakire utangire wakira uri ugendagende wakira wakire akira amafaranga nk'igikoresho cyo mu muhamagaro w'Imana mbibutse kuba buzima ibintu byinshi tubikoresha amafaranga ibintu byose ibyinshi ni amafaranga yakire wakira mayo wakira amasefa wakira amapoundi wakira amadolari wakira amadiramu wakira amayuwani wakira amakwaca wakira amashiringi wakira amarundi wakira amanyarwanda kugira ngo ubashe gukora umurimo w'Imana ubashe guhagarara mu muhamagaro ubashe kujya mu ishuri wige ubashe gufasha umuryango abagukeneye bose bagira icyo bafata bagira icyo babona tangira wakira ubushobozi bw'Imana buje buzanye n'umuhamagaro wawe buje buzanye n'intebe yawe iki ni igihe uzakurwanya ntazagushobora gukora kurwanyiriza Imana yaguteretse iki ni igihe uzaguhiga azarinda apfa atakugeze Imana izaguhisha abagome n'abagambanyi kubwo kuyemerera guhagarara mu muhamagaro iki ni igihe abantu bose bazaterana ari wowe bateraniye Imana izabahagarara hagati ikubita iryo teraniro kuko ririmo rya rwanya umunyamuhamagaro bene data iki Imana yaguhamagariye iki guhamagariye icyohereje uburinzi igiye kukirinda izarinda ubugingo bwawe izarinda umubiri wawe Imana izarinda umwuka wawe kubwo kuyemera kubwo kwemera umuhamagaro nta na kimwe uzatakaza ntuzaba umukene ntuzakena ntuzaba umutindi ntuzasabiriza nk'uko isi bikubwira ntabwo ubuzima bwawe bushingiye mu bwa ba runaka bananiwe Imana izagushoboza uzanesha abandi bageze bagapfa wowe uzahagera ukomeza ubeho umusozi abandi biciweho n'umwuma bakare kurima
Imana nuhagera wowe Imana izaguha amazi ndagira ngo nkubwire ngo habandi batarenze bakaza ibintu bakarekura Imana we ntabwo ariko bizagenda umuhamagaro w'Imana uzaba ku buzima bwawe kandi hazaba amajwi akuganiriza akubwira ngo nturekure umuhamagaro ntuve mu muhamagaro birashoboka ko intambara wagire muri umuhamagaro ari zatumye urekure umuhamagaro uyu ni umwanya wo gushengana n'umuntu wese wavuye mu muhamagaro uyu ni umwanya wo gushengana n'umuntu wese wavuye mu muhamagaro ndagira ngo watura aya magambo uvuge ngo data nabaye umusirikare w'umunyabwoba nabaye umugenzi w'umunyabwoba mva mu muhamagaro nabonaga ibibazo nabonaga intambara ubyatuza akanwa uvuga ibyo wabonagamo birashoboka ko ari amagambo ari ukunanizwa ari ukurwanywa abantu barwanya abandi muri iyi mihamagaro birashoboka ko ari ugusebya bakagusebya bakaguhindura ibinyoma bakaguhimbira ibinyoma ibyo byose ubwira Imana uti kubera ko ari njye wabirwanye ntavuze ngo Kristo aminshoboze ndwanane na Kristo nkuko umurimbyi yavuze ngo nye ndumu Kristo ndi umutabazi mu ntambara ndasana n'ibyaha mfite umugaba n'umwami Yesu nituba hamwe nzahora nesha uvuge ngo ndemere intege nke zanjye ndemera ko nabaye umunyabwoba uhereye none subiza mu muhamagaro umuhamagaro wanjye wongera mu bikoresho by'umuhamagaro ndagusengeye ngo wakire ibikoresho by'umuhamagaro natuye mu izina rya Yesu ko wakire ibikoresho by'umuhamagaro ikintu cyose cyatumye uva mu muhamagaro akakanya amaboko y'Imana aragisumiriye ibi ndabikubwiye uzabirebesha amaso iki kintu cyatumye utorongera ugatuma uhamagaro ukava mu muhamagara muko Imana aragisumiriye kandi ntari bucyorohere rwose kuko Imana nishobora kuguhomba kandi zineza ko yakubitsemo amadeni icyubahiro ni ikimana rero reka dusenge Imana nshuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV Imana ibahe umugisha mwinshi cyane ndabizi neza ko iyi nyigisho y'umuhamagaro ni ndende tuzakomeza kuyiga no kuyivugaho uwiteka akomeze kubana namwe tuzavuga ibikomere byo mu muhamagaro n'uburyo umuntu abikira tuzavuga intambara zo mu muhamagaro tuzavuga iki kumenyesha ko wahamagawe koko ni iki cyatuma amenya ngo uyu muhamagaro n'uwanjye koko narawuhamagariwe ibyo byose tuzabivugaho Imana ibahe umugisha ariko bikiri muri uyu mwanya ndagira ngo wakire igikoresho cy'umuhamagaro kandi ikintu cyose cyakubuje gukorera Imana aka kanya amaboko y'Imana aragisumiriye reka dusenge Imana data mu izina rya Yesu uri umubyeyi wacu ibihe byose aka kanya hari impamvu dutumye hiri ijambo nuko wabonaga dukwepye umuhamagaro nuko wabonaga dushatse kwinjira handi hano nuko wabonaga intambara twawugiriyemo nuko wabonaga ubwoba tuwufite tubakatari ibyacu turagushimiye ko turi abanyembaraga ku bwa Yesu turagushimiye ko turi abatsinzi ku bwa Yesu Kristo turagushimiye ko ibintu byose bizashoboka ku bwa Yesu Kristo urakoze icyubahiro ni cyawe urakoze mwami shoza uyu mukobwa n'uyu musore shoza uyu mugore n'uyu mugabo shoza uyu musaza n'uyu mukecuru ndetse n'uyu mwana mutoya tuzagushimira muri byose kuko uri Imana itaradutereranye muri ibi bihe byo kugira intege nke isiri mu gihe cy'ubukonje hari impuha hari impfu hari intambara hari impanuka tuzagushimira kutadutereranye mwami cyubahiro ni cyawe fasha isi muri rusange fasha abakozi bahaye umurimo fasha n'amatorero bayobora fasha abahamagariye gukora iby'umwuka n'iby'umubiri mu izina rya Yesu Kristo buri wese umuha ubwenge mu bushobozi kandi wohereze marayika umeze nka Aroni kuri iki gihe cya Mose abashe guhagarara iruhande rwe amushoboza ibyo atakwishoboza avuga ibyo atavuga abwira batabwira kugira ngo bibashe kutugendekera neza cyubahiro ni cyawe urakoze mubyeyi wirengagize gukiranirwa kwacu intege nke zacu ubwabwa dutake tugatakaza umurimo wawe ibyo byose byirengagize ongera kuturana amaso y'imbabazi udutegera amaboko tugusange wongera twambika imyambaro y'urugamba twatakaje imyambaro y'akazi twajugunye twongere tuyambare turagushimiye muri byose cyubahiro ni cyawe usenze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amen Imana ibahe umugisha mwinshi cyane nimero yanjye ni 0788 31 86 88 gira neza TV ni channel yanjye wanayijyaho ushaka kureba ibiganiro ntanga cyangwa inyigisho iyo nashobojwe n'Imana Imana ibahe umugisha mwinshi cyane amen.